Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Umvandimwe arabaza ati umugore ashaka kwiyambura umugabo abigenza ate? Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Nkuko bimenyerewe mu mategeko y'idini ya Islamu, nuko umugore ntagatanga itaraka nta nubwo kandi asaba itaraka. Iyo arimo gusaba itaraka, ibyo ngibyo ni ugusaba kwiyambura umugabo cyangwa se ni uguca mu nzira zo kwiyambura umugabo. Ibyo ngibyo ntago bifite amategeko agenga itaraka, kubera ko ari umugore ubuhaze urugo rwe cyangwa se atagishoboye gukomeza kurubamo. Icyo gihe iyo ageze kuri urwo rwego nyuma yo kugaragaza inzira zose byanze, ahangaha biba bisaba ko uyu mugore agomba guca mu nzira zo kwiyambura umugabo nk'uko byagenwe n'amategeko. Inzira ya mbere nuko abagomba kubimenyesha abagize uruhare kugira ngo urwo rugo rwabo rubashe kubaho, hanyuma by'umwihariko wa wundi wari umuhagarariye, hanyuma n'abandi bose nk'abahamya ku mpande zombi. Hanyuma iyo ibyo ngibyo birangiye, icyo gihe abo ngabo nibo bicara, hanyuma barangiza bagahamagara ubuyobozi bw'abayisilamu, kuko nabo bwagize uruhare kugira ngo iyo ndoa ibeho. Hanyuma barangiza bakabamenyesha ko rwa rugo rutagikomeje, bityo barangiza byaba ngombwa byaba bikenewe bakandika, cyangwa se niyo batakandika ripfa kuba gusa iryo jambo ryarangije kwemezwa, bagahaguruka mu cyicaro ari ryo ryemejwe, hanyuma umugore agasubiza inkwano yarangiza akava mu rugo akagenda. Ibi ngibi ni ngombwa ko tuvuga ko kizira ko umugore kuba ahaza umugabo ntibimwemerera gusohoka mu rugo rwe n'umunota umwe, no kuba yumva ko amusuzuguye cyangwa se atagifite agaciro imbere ye. Ibi ntabwo bimuha na rimwe gukandagira itegeko mu mategeko y'Imana, ariyo mategeko amwemerera kandi amutegeka kuguma mu rugo rwe no gutuzamo, yavamo akavamo biciye mu mucyo, kandi yaba narurimo akarubamo ari umwemeramana kandi ari umutinyamana. Bityo aca muri izo nzira iyo babandi bamuhagarariye ntabahari, cyangwa se batarimo kumufasha muri icyo kibazo. Icyo gihe yitabaza ubuyobozi bw'abayisilamu, hanyuma agasohoka mu rugo rwe mu buryo buzwi kandi binazwi neza ko nta yindi ndoa arimo, ejo bitazateza ikibazo cyangwa se akagira ikindi kibazo agira, hanyuma abantu bakaguma mu gihirahiro cyangwa se bagahera mu gihirahiro, cyangwa nawe akitwa umugore w'ingare kubera ko yavuye mu rugo rwe. Bityo abagomba guca mu nzira zagenwe n'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala kugira ngo asohoke mu rugo rwe nk'uko twabivuze. Wallahu a'lam.